Nye. Nakubwiye ko ntakubyara. Atwa warumva ntago yumva. Ufite ikihe kibazo? Nari mwe yongera kumufite inyuma kandi ngo nzakwereka. Ujye umenya ibishyira mu tukwe wawe ntago nakuneye wanjije. Nta ibiryo. Uruhinja hano se. Ese ujya mvyo ndayawe nzayigabura kugeza ryari? Izahaga bigenze ute? Wibuke ko ntago naraye. Nakubwiye ngo sirino. Uravuga ntabivuze. Ntago unyumva ntago ndi nyoko ndi sinzongere kumva. Utinyuka ngoma. Sinari nabyara. Sinakubyaye. Ninongera kuvucishije ngoma nzakucira muri inzu. Hama nta nisoni. Nakwiye ari ntago haza. Ko nakumaka kumbwira ko ushaka mubwira ute? Urushaka mubwira ute? Kurugutura amatwi yawe unyumve neza. Uranyumva? Uri kunyumva? Uri kunyumva? Ego. Ntabwo uruhinja nirirwa mpetse. Ntabwo uruhinja rutazama safuriya ari. Mukanya kajya kirwa kabwira abantu ngo mukase ntabwo akagaburira. Nta ibiryo. Uragira ngo nyenerwa nturuyisoro y'ibiryo. Ko mbona urya nk'igihimbi cyicariye mu futu nta nisoni. Cyakoze iswakaza amaboko. Swakaza amaboko kuko ndabona atazakora ngiyo nda yawe itoshe. Wasanga kandi cyaye harano. Mama ko kugiye kunsiga nari. Akundeka mubazi. Urisere muri iyi nzu. Urigera gezo muri iyi nzu rigiki. Ntabwo nazindutse mbona bicaye bisa n'ibiryo ari. Mukano kanya urashonje. Hako ndashonje nako. Ngewe nakubita telefone gaturika. Basimba bari. Ese nuko utarizwe. Ubundi umucuza ukura. Naho ndakurenganya urakura kuri nyoko se. Uzawukura. Sigwaye ka kunyibutsamu. Ntukajye ushyiraho amarira y'ingona ntayo mba nkeneye. Numva ukeneye kurya usanga ko kwirimba aharyamye. Mundi kutata kujyana. Sigaye mvuga ukacyomokaho. Sigaye mvuga kumva ko wacyomokaho ko wiboneye. Ndetse njya kumiza ubimenye. Ubibone ko ngiye nakwica neza. Sigaye mvuga ukampangara nta n'isoni. Njye nzakwicira ahangaha. Hari uzantera umujinya gukubita umuhini upfe. Ntakimara. Kurya muri ibiryo ushaka. Nabigenze utifatwa. Nundi ngera aho ngaho nkuzanira ibiryo uri nkande wowe. Sema imyumbati. Ngo wiki? Ngo wiki? Ako mwatetse. Shimana kubana yibonye ifatwa vuba. Fatwa. Isi. Kudafata ibiryo. Kora ntabwo abenganzura inkande. Ntabwo rero ntaza kubikoramo. Ntabwo ari ubimenye ndavuze ngo hita wunamura iki. So bimenye. Biriya byose umenye ndavuze ngo birye kandi birishe umuntu. Si ukurya washatse ko ngenda uriye. Ugera vuba ndavuze ngo birye. Bisubiremo. Ndavuze ngo shaka kubira ibyo birye. Ariko nabanza ndi kukubwira ngo nta gishyimbo na kimwe nyine ko narahasi. Mba nabiguza amafaranga yanjye. Manuka rero kuvuza. Wiri. Nakubwiye ngo umwana gira vuba. Icyazwa vuba. Simba igishyimbo na kimwe aho ngaho. Uri gutora ushyira ku isahani nakubwiye ngo utore urya. Uri gutora ushyira ku isahani nta n'isoni. Torushyira mu kanwa kuvuza gira vuba. Niwumva ushaka amahoro ntukajya ibyo kurushotora. Ntabwo haragutisha ntabwo dushyira ubwenge ku gihe. Ntabwo muri ikiziriko cyanjye wagisize. Mandabiriza ndi ku. Wagisize cya kiziriko? Ntabwo ari ibintu cy'ibintu ntabwo mbiza ahantu ki. Uburangare ugira hano se ubundi ugira ngo hari undi mwana ubugira. Ntabwo ni nyoko yakubyaye ameze ute? Njyewe nutitonda. Hano ninjye nawe. Hano bandwanya ndahita gutera icyuma. Ntagiye mfitanye nawe. Nintakwica wowe. Njyewe uzanyica mu kimwe.
Zamukusura mu ntebe wicaye mugira vuba. Akondeze. N'urupfu rukuziritse. Nuko nta rupfu rukuziritse kurya utahaguruka. Dore mbese. Yego. Kuri urugero ntabwo mbizi. Wagendesha inda, wagendesha amaboko, icyo mva ni ukugira abantu. Hano ntabwo iminsi. Ibibereye ahangaha. Sinzi ko ari umuntu uzigera nk'iwe. Tushije n'umuntu nzajya ntabwo wasidopfe. Ese yishwe. Nimara kuvana mu kanya karaza kunteranya na se ngo ntikariye. Mana ntukarira urishwe gira ngo. Ese kumanuka nk'urwaye ibinyoro ufite iki ngiye nk'iki mana yanjye kuko wazankijije isereri y'umwana. Kuki ubundi nkora n'ibigeragezo nk'ibi ngibi by'ibyana ntazi iyo bituruka. Ntabwo bicara ntabwo ari we ndikubwira. Ntabwo ari we mbwira. Nushaka wagira uhene. Kandi ukabitera ibintu ko sinakubyaye. Ese wajya wicara nk'abandi bakobwa. Wicara wishwanye gutyo kugira ngo bitagenda ude. Ikintu kingana gutyo ntabwo uzi kwicara. Ubwo rero kubirya ubitamwo amarira, abandi bana bari kwifuza tuwampa n'ibi ngibi wowe urabibonye kubirya ubitamwo amarira. Abantu bagera hano ngo naya mukase. Wowe niyo nyoko yazi ko akazukana na nyogokuru wawe na Satani bahekanye. Ntabwo yakugabira ngo uhage. Ese uri kunyereka ko utazi kurya? Tora n'ibishyimbo gira vuba. Kugira n'amahirwe kuba nkagera ku isahani. Kangende ariko ni ntawe. Wowe wakugira uzambere ikigeragezo muri ubu. Nzamenya nakwishe. Kandi tunahaguruka uzi ukingishwe hano. Ayiwe. Ubuse mama wansigiye. Ubuse kuko papa wari he? Ubuse bazamfata gutya kugeza ryari? Nuko ubuzima mana ndaburambiwe pe. Koko ku buryo bansiga banziritse. Ubuse kuko mana nzaba uwande. Papa ntago mubwiraga. Ari ibite? Ni byiza. None se ko bakuziritse gutya? Mama. Yende? Mama. Mama wawe niwe wakuziritse? Ubwo biri kundya mambura papa. Izina rya Yesu. Wumva iki? Mambura bazi biri kundya. Papa warabizi neza ko ibi bintu bakuziritse gutya? Telefone yanjye ko nyisize muri bage ngo mpamagare papa wawe mubaze. Urasho ntago bakugaburiye? Niyo mpamvu yakuziritse gutya? Ntago wariye? Ntago ari ubwa mbere ahubwo iyo ngiye kurya arabiyaka. Kuva ryari? Nyine bimaze igihe. Umva kamanze mpamagare papa wawe mubaze rwose ibi bintu ntago nabyemera. Ntago nshobora kwemera bino bintu ko nakarengane kamo. Nguhambure hari nareba telefone ngo mfotore bino bintu byereke papa wawe. Yirirwa kuziritse gutya kuzirikire mu nzu. Biri kundya hano ku maboko hari kundya basi mu banzi. Oya ntago ibi bintu nabyemera. Kamanze nzane telefone ndebe bino bintu. Zana hano nguhambure. Zana hano. Hasoni. Akwiriza mu nzu meze gutya.
imaze kwirirwa nkabona umuntu n'ukuntu yanzirikiyemo yafunze mu kugira ngo none se ntabwo wariye iya kandi ukubwira ko nshonje umva kandebe telefone mpamagare papa wawe ntabwo ibi bintu nabyihanganiye Hello? Umva, ihangane, uze wumva ukuntu umwana wawe yarenganye ahangaha. Umugore wawe ujya ufata umwana yirirwa amuzirikiye mu nzu. Wumva iki? Umva, ngeze mu rugo nsanga Cyuzuzo ari kurira. Yego. Tanze ari kurira bamuzirikiye mu nzu. Ngo kuva mu gitondo ntabwo yigeze arya. Kuko nyine umurare gogote. Umva reka muguhe. Umva vugana na papa wawe ko umubwire ibyo mukase ari kugukorera. Papa. Ni njyewe. Cyakora narumewe ko. Sanguye. Akubwiye ngo iki? Cyakora naza rero kumira karanga ngaho nge nta n'icyumweru nari namara ahangaha ariko ibintu biri kubera aha hantu ngiye birantunguye pe. Ntugiye kwa basuzamwibone. Nuko umubanye? Ibintu by'ubonye nibwo cyiza n'ibintu ubonye. Ubu mukuru wanjye ahara wasanga yari yaranamuruzi. Ubwo sunda nibaza impamvu mama yatsize. Biki? Ndeba gahinda yatsize. Orishiri, mva ihangane rwose. Mbega umugore nuko umureba ukabona aritonze. Orishiri, uko ntiya gahinda. Cyakora mu bihurire. Ngiye ngumye ahangaha iminsi yari icyo namukorera. Emeze biti? Nishwa wanjye sameze. Umva, nasanze mukase amufata nabi. Ku rwego udashobora kubyumva. None se nkawe nyine wabikozeho iki mu gihe wasanze ameze bite? Rero umwanzuro nafashe ni uko ngomba kuva nka ruriya rugo. Hari ikintu ngomba guhindura ko uriya umugore ngomba kumuha isura. Akumva ko uriya mwana uziko ajya amuzirika akamusiga mu nzu. Eke? Ni ukuri. Warabirebereye gutyo gusa cyangwa warebye ukundi ubigenza nyine uhamagara n'abantu urabibereye? Ari guhamagara ndetse nahamagaye papa we. Arambwira ngo umugore wanjye ngo ntago ngo yamfatira umwana gutyo. Ahageze asanga umwana ari kurira namwe atumva ntago umwana wacu yakomeza gutotezwa bene kano kageni. Ngo nyine ngo ndareba icyo mbikora nimba barabiganye n'ingirwa y'umugore we ntago mbizi. Umva bitoroshye. Ntago mbizi pe. None se ubwo bigomba kugenda umwana mugomba kumuzana mu rugo akahaba nawe akava mu karaka akavuga kameze kuriya. Akajya avuye iwabo akajya he? None umwana birirwa baziritse gutyo nk'itungo se bashoboka. Cyakora urasetsa ko uriya mugore ngiye ndi kumva ko yanakamurira. Hanyuma ushoboye kwita kuri ya mwana akahaguma. None se azadufatira umwana kuriya kugeza ngabona ukuntu umukuru wacu twari tubanye neza. Ntabwo mukuru wanjye yigeze agira umutima mubi. Yari no gutora umwana mu muhanda akamurira. Ariko ntabwo yamenya kuri ya mwana. Ese yapfuye undi atazizi wasanga yaranamuroze nta wamenya. Asanga nawe aba yabasuzuguye we. Cyuzuzo ntago ajya asuzugura. Webwiwe n'icyo utawe. None se igihe mpamaze ntago mbibona. Ntago mbona ukuntu uriya mugore amufata. Wenda uramuganiriza n'uwo mwana
wacu nyine urebe ukuntu umubazi ko bimeze, wasanga nyine ari ikibazo cy'agasuzuguro wenda. Asema muragiye. Agira ngo nirwane nawe. None se ugiye utansigiye. Umwana w'urinjana nirwane nawe hano. Nyine wabikunsigiye. Okay. Nimba uko bimeze rero ariko wabisanze nanjye ngomba gufata wanze umwanzuro njye kureba ukuntu bimeze. Ukaza nawe ukajya kuhaba? Wenda n'umwana twamukura tukareba uko ndi tubigenza. Ko no mudadi nyine nimba hari nawe nta burenganzira yakamugizeho nyine kuko baba bamukoreye ivyo byamfura. So uriya mugabo rero sinzi ukuntu njya mubona pe, ntago mbizi kuko iyo umubwiye ko umugore wahohotera umwana ntago mbega ntago abyumva neza, ahubwo waza uramutse unaje waza ukareba nawe ukagerageza ukareba ukuntu uriya mwana afatwa, byibura nawe byajya byaguha isura yo kumenya ngo se uriya mwana abayeho gute, kuko nukuri umva biratangaje. Uriya mugore ariyoberanya ntabwo ushobora kubyumva. Okay. Wenda twanajyanayo twasura nayo birakunda. Ako bro, aka kanya? Oya twapanga umunsi. Ngize ngo aka kanya buse nyine nzaguhamagara kuri phone usaze uze nyine nk'umuntu dusuye kuko uriya mudamu ninyo mwitonde. Amahane zayazana kuri inde ntago yakwereka ko afite amahane. Nikareka n'umuntu uraho utuje no kugira ngo agaragaze ko yanarakaye ni ibintu bigoye. Nawe ubwawe uzabyirebera ukuntu uriya mudamu ateye uzabibona. Okay, nimba ari inyobo se ntabwo tuzajyana ubundi bwenge. Uzakora iki rero? Tuzabimenya nitugerayo. Okay. Karibu. Mani nshaka kumwirukana uriya mushoferi kubera ko ewana ibintu ari kunkorera ndi kubona atari byiza kabisa. Papa waje. Bite kibondo. Se ko mbona utishimye. Byagenze ute? Mbwira ko byagenze kandi mbona utishimye. Ni bisanzwe. Ni bisanzwe. Okay, umeze neza nabi. Mana hari nose ko bamumagaye ejo bundi kuri phone bambwira ko barakaye bagukubise umudamu. Yari byagenze ute? Nuko mama nyine ndi kumuteza ko nyine ajya gutoteza umudamu wanjye. Mbabarira umbwiza ukuri. Umudamu wanjye ajya gutoteza. Ntabwo nabikubwira kuko yarambwiye ngo ndikubwira ngo wowe mbwiza ukuri ajya gutoteza. None se no kubera uzajya uhorana intimba mu mutima wawe utabimbwiye. yarambwiye ngo ninjye umuntu ngo uyakubitsemo ubwoba make nawe uragenda ubyishyiramo wumva ko nyine utambwira ikosa yaba yagukoreye. suzi kiriya kintu nanjye ukamubwira yarambwiye ngo nimbivuga ngo nicyo abana kandi urabizi ko ari kirekire. Sheri ese ubundi arahari cyangwa yagiye? Arahari. Ari mu biki? Ntabwo nzi ko atari kwitaba ari mu biki? Sheri ngwino hano. Sawa Sheri. Mbona sana. Amakuru.
ahubwo se ko numva cyuzo ko bicaye hano ko numva mu rugo ko ndi kumva hano uno mwana nshaka kumenya ikintu gituma sibyo wirirwa umuhondagura iyi ni inka ko n'inka zitagikubitwa bari bashaka ko tubigisha ukuri ibyo byatuma guhamagara gutyo sheri usanze ari kurase uno mwana iyo mbonye yababaye ubwo nyine mpita menya ko nawe ikigo wamukoreye ubwo nabyumvishe reka mubwire bashakanye inzu neza sibyo kandi ari mbizi ko ufite umwana niba hari umuntu ugenda mu buzima bwanjye bwose icyuzuzo sinzi impamvu wumva ko uyu mwana naba amufata nabi mbese cyuzo niwe wagukubise cyangwa ntabwo ari we bitewe n'amata aho kugira ngo basi amata yajyamo basi cyuzo hari umwana ufatwa neza hano muri urugo nkawe ahubwo se n'undi mwana ufatwa nabi mu bantu bose n'abaturanyi zabo bari reka rero nkubwire cyuzo ujya ubona nkanga ndabizi neza ko uyu mwana ari imfubyi urumva ndabizi neza ko mama yiwe adahari ni njye mama wiwe sinzi impamvu wakumva amagambo y'umwana kumva ko umuhungu nkawe wifata aka kana koko ukagakubita ubona munganya imyaka munganya imbaraga iki ubusungana ni wese abazi meze biteze wahageze arakoze kumubwira ntabwo ngo cyuzuzo bigenze ute muko ese reka mbabazi nuko ntabwo muri uru rugo nuko utahenera umwana uramufata ukamuzirika ukamugira nk'inka njyewe ntasoni njyewe nzirika cyuzuzo ngo bigende ute dore ngo papa nyobewe ko cyuzuzo ari umwana wawe naje muri uru rugo ariko uba wigize intama wigize ikintu ese madamu ariko se kutandenga hano reka kutankora agukura kuko sinzi ibyo mwateguye sinzi umugambi wacuze ariko ibyanga byatewe ntabwo wanisoramo kuko narushatse uhari yewe ntabwo ndi kugusohoramo kuko umugabo wawe ntiyandongora none se uragira ngo bigende turi kuzakumarabika imbere y'umugabo kugira ngo ndi kuguharabika nguharabika iki njyewe nzagenza nsanga umwana wacu wamuboshye cyuzuzo se n'umwana w'uruhinja utabasha kwivugira nawe nabivuge avuga neza niba koko uvugisha ukuri noneho ngaho bivuge ko ndi kumva mukase ko wagira ngo sinzi mukase muzahora mubambika isura mbi nagiye mukase umuntu azaba mwiza ibuka wa munsi wanzirikaga ukanzirikira hariya mwacu cyuzu waretse kunteranya na papa ibuka igihe wangaburiraga imyumbati mwarariye ntugabure njyewe mu by'ukuri nakugaburira imyumbati mbizi neza ko mu hano hari ibiryo byiza twese ko tutajya tuyirya ngaho hari ibyo ngibyo ubikora neza ariko iyo adahari unjyana kuvoma ukanjyana nk'icyazi nakugira inama ngira inama kuko inama naho ubona ko umwana mwiza ntabwo byibura mukuru wanjye aho agiye umwana we azabona amahoro none se kuri kumugira abaye iki ubundi njye nibaza papa yagushatse ku buryo uhora unogeza ni inama mwapanze mwese gasopo mu rugo rwanjye umva mubaze madamu ni wowe ngiye kubaza uyu mwana waramubyaye kugira dore umuhondagura ntabwo uyu mwana icara hano hasi banza wicare hano hasi abantu babiri bakubeshyera rifata ukanyicaza mu bana abantu babiri barakubeshyera icara hano hasi ariko ye basi se nitwanabiganira mu basi se cyawumva se ntawe n'umwana uri gutoteza gutya buri mwanya buri segonda buri munota izina ry'Imana aba bana bose uyu mwana nanjye ndakubeshyera turapfa iki barakubeshyera urapfa iki arakubeshyera ante nawe arakubeshyera umva reka nageze mubwire ahangaha ndamuhamagara kuri telefone bampamagaye ndi Dubai wabyumvishe madamu ndakubaha kandi nagukuye iwanyu naje nagushatse ari uko ngukunze ariko mu gihe utambundira umwana nyumva ceceka kuki uba ushaka kumvugiramo nkawe basi wanyumvishe uri kwirengagiza ko nagushatse nyobeye ko uyu mwana ahari umuzanye nyuma se ntabwo naje muri urugo musangamo niba mvuze ngo ceceka jya ubanza unyumve wegomeza wumve nyine ibyo bari kukubwira byose bakuroga mu mutwe bande bari kundoga mu mutwe abantu babiri bagukorera akagambane kugeza ubwaho ukabyigenzurira ukabireba ukareka kumva amagambo y'aba wirirwa umugaburira ngo imyumbati ngaho amateke ngaho ibishyimbo ngaho ibiki
inyama banahashye zijya he uzoreza iwanyu uzishyira nyine ibaze niba ziriya nyama tugurira ari njye uzirya njyenyine ngaho tekereza aho cyuzuza ry'imyumbati n'amateke n'ibijumba buri munsi mu rugo rwanjye hagiye inyama ibyo mwumva mushaka niko ni wowe nshaka kubaza ndashaka kumva kuri iyi nshuro ya none njye bampamagaye ndi Dubai ukuri kwawe ahubwo nyine urumva ko niyo uvuye hano aho rose uri gushaka muri kamera zizajya zirirwa zibareba zirebe hano uraho kugira mujye muhora muza mumarasinga umwana mubujije amahoro ese hano hantu wahageze igereza kumva numva ako se ubundi reka nkurereke data we wante wiwe koko biri sere koko ni kumva ari iki kiza yamvugira uri kumubaza njye ndafite inama rero reka nkubwire guhera none umva nyine nkubwire guhera none yego ndabukarabye ushaka ko ari umugore muri ubu rugo ahari nibyo bategura ntabwo ari ibyo nshaka neza ko yanzanye intwari ahubwo reka nkubwire turatwara umwana wacu wowe usubire uguma aha ngaha ariko ntabwo wayigumamo bebe ntigumamo iri shyano ryirwa ribatesha umutwe fata imyenda yawe yose anafa wabyumvishe ibintu nkubwiye kandi nta mikino nayo ikirimo ntabwo ugiye kuzanyicira umwana nyicira umwana kubera iki umuntu uzi neza ko twagiye wumva nkawe iyo umuntu akubwira hasi se wona yawe yaje kwakira umwana ahangaha nta soni